Ndi umugore umaze igihe gito nshatse gusa ndasenga n'umugabo wanjye arasenga ariko ubu dufite ikibazo dusa nk'aho duhuriyeho kidukomereye ariko nk'abantu dusenga dukomeje kurwana intambara ikomeye turakwizeye Imana turakwizeye ushobora byose turakwizeye kuri Imana itagendanirwa urabizi ibi bitugoye byose ni wowe ufite igisubizo cyabyo wite kuze wigaragaze nk'Imana ishoboye kuko uri Imana yo kwizerwa reka wite kuri uyu muryango reka uturwanirire reka utubere Imana yo kwizerwa reka utubere inkomezi reka utubere byose turakwingize mwami Imana urwanire uyu muryango utubere Imana utubere byose mu izina rya Yesu